Ni kuri icyo cyumweru agana isa 11 z'umugoroba nibwo bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Karambo mu mudugudu wa Kinunga mu murenge wa Gikondo batumwe no kubona umurambo w'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 35 y'amavuko uri mu gishanga cya Rwanda X hazwi nko kumaze nko kuba bamwe mu babonye umurambo babidutangarije mukanya mu masaha hari nka saa 10 mbonye nyine abayobozi bamanuka baza kureba nanjye nza kureba dusanga uwo mugabo waguye yari macukura buriya nyine akurikiyemo ibyuma So, hari mu makanya gato mu masaha 10 n'igice. Ubwo nari ku kazi nyine ngiye kubona abantu bari bavana mu kiro gishanga n'ubundi basanze n'undi bakoramo. Dore ko buri gihe n'undi baba barimo hano hantu n'ubundi bazamo. Rero ngiye kumva bamwe muri abo ngabo bamwe bavuga ko umuntu waguye mu muntu. Yari amusengera amatsiko kujya kureba umuntu kuko nabwo mfata umugenzi w'umwe urimo hano wa wari umuvuga aya makuru mpita mufata turazana aha ngaha. Uko turi dusanga umuntu koko arimo so umuntu rwanda turamurebye nyine banenzego z'umutekano zari zimaze kuhagera tubonye umuntu yari afite ipiki igitaka cyamugwiriye nyine ni koko bimeze bakomeza basobanura iby'umurambo ndetse bakagaragaza ko ushobora kuba ari uwamaze iminsi ngo dore ko rero yatangiye no kwangirika watumaga amasazi dutegereje umuganga umuntu ntabwo amenya kugenda ntabwo aravamo dutegereje inzego za RBC cyangwa se kwa muganga kugira ngo baze batware umubiri babonye hari amasazi n'ibyo bintu mwabizimaze twabisubiramo noneho ntimwajya kwanyika twajya kwakwereka baraza barahanyirika bahanyiritse nibwo nabuze ni bari bafite igitiyo ntimusase turebe hagiye haba hari imwimba cyangwa indi nyamaswa barasasa bashaje turareba ko dusanze igihe uko bimeze kose ura cyane amakuru cyane cyane uramwe damu nubuze kuko agatane bonye mu muntu angaho ngo niwe cyane nko kwa gatano ni mu gihe by'umurambo kandi bikomeza bishimangirwa n'umunyababanga nshinga bikorwa uyu murenge wa Gikondo ariwe mukasano Suzana nawe akavuga ko nubundi muri iki gishanga asanzwe ari ikibazo cy'umutekano muke agira n'ubutumwa agenera abaturage muri rusange aha myirondoro yagaragaye ko nta byangombwa arafite umutekano muke kora tuhakora umuganda ubu ngubu hari hajya habamo ibihuru bikazamuka ne haba mu kibazo ariko gahunda bari kuhakorera umuganda kenshi gusa impamvu bavuga umutekano muke nuko harimo nabo bashobora kuza aje gucukura nk'ibyo atabibona ugasanga hari abamburiyemo abantu mu gushaka kumenya byimbitse imyirondoro nyakwigendera twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyari mu Rwanda bwana Dr Murangira Thierry inshuro zose twamuhamagaye kuri telefoni ngendanwa akaba yadukupaga uru rwego rw'ubugenzacyari mu Rwanda ni rutangaza imyirondoro nyakwigendera iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Remi Ngabo nziza BTN TV mu murenge wa Gikondo Nae baba ese. Aba ni abakora ubucuruzi butemewe bo mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kicukiro mu kagari ka Kicukiro mu mudugudu wa Kicukiro mu isibo ya Kicukiro bavuga ko babangamiwe no kumva imodoka ya karere igenda ivuga ko abazunguzayi bahawe amafaranga bakura mu muhanda bakajya gukorera mu isoko kandi ntayo bahawe ibyo bafata nko kuba ari ukubabeshyera Aba baturage bagaruka bavuga ko ikibazo cyabo akagari ka Kicukiro umunyamabanga wako yabakoresheje inama ndetse aranabasinyisha ababwira ko mu cyumweru kimwe baraba babonye aya mafaranga yo gukoresha aba baturage umva uko babitangariza BTN TV igihumbi dukoma amashyi twumva ni byiza twumva leta iradufashije turategereza ko amafaranga yaboneka turaheba turagumya turategereza amaseta abereye aho hose harimo ubusoko muka mu isibo harimo amasoko abiri mu mazu harimo imbuto harimo imboga isoko baduhaye n'abakiriya bazamo kubera batabonamo imbuto bakeneye ikibazo dufite ni uko imodoka y'akarere ica ahangaha ivuga ngo baduhaye amafaranga bari guca akajagari kandi nta mafaranga badu baraza bakadutwarira ibintu byacu twaranguye niba ngiye nkafata dovize bakaza bakabitwara batubwira yuko baduhaye amafaranga kandi ntayo baduha ariko amafaranga ntayo twigeze tubona pe ayo twigeze tubona pe
Jewe na icyo giye naje nsanga arimo kwandika ngo abantu bakoresha inama ngo muze musinye hano. Twarasinye nk'abantu tewe rwano hasi ariko na mfaranga twese tubona. Make. Muri ibyo byose nta na kimwe tuzi nacyo twabonye. Twebwe bari kuturenganya. Baraza bagatwara dukeya twari dufite bakajya kubimena abana bakaburara abaturage bakavuga ko tudashobotse twumva nabi kandi mu by'ukuri tuba turengana. Amafaranga baduhaye niba baraduha amafaranga dufite amaranga muntu yacu babirebe ko bagiye baduha amafaranga bikako na amafaranga baduhaye batubwiye yuko bagiye kuduha 5000 iby'inguzanyo tuzishyura amezi atandatu bazana karushu kwa kuvuga ngo tuzajya ngo kwa mudugudu no kwa mutekano no kukagari dusanga biri kugora badukoresha inama hano muri cave turadusunyishije batubwira ko abasigara bitabiriye inama hano mu isoko hajemo umuyobozi w'akagari araza dukoresha inama arangije aratubwira ngo bashaka kuduha 5000 Ibibanza biracucitse umukiriye ahagazemo n'ugurisha nawe ndi umuntu ushobora kujyamo ikindi nta gishoro baduhaye kandi bari dukizemo batubwira uko bazagiye kudushora ku cyifuzo cy'abaturage basaba ubuyobozi ko mu gihe batari bahabwa aya mafaranga ngo basubire mu isoko bakore iyi modoka leta kongera kugenda ivuga ko baha amafaranga kandi batarayahawe ibyo bafata ngo kuba ari ukubandagaza Icyifuzo cyacu nibareka kudusabye ngo baduhaye amafaranga kuko baduha isoko baduha n'igishoro nk'uko babitwemeye twifuza nuko bareka kugenda badusebya ngo akarere ka Kicukiro ngo twarananiranye ngo baduhaye igishoro kandi nta gishoro baduhaye aya makuru agarutswe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kicukiro mukandahiro avuga ko iki kibazo cy'aba baturage bakizi kandi bakomeje kugikurikirana aho babasabye kujya mu matsinda kugira ngo babone ko babahereza aya mafaranga kuko n'ubundi igishoro afite akoresha mu muhanda yagikoresha no mu isoko aho imodoka ibasanga ibaha amakuru babwira ubu turi mu cyumweru cy'ubukangurambaga bwo kubabwira ko bajya mu masoko kugira ngo tubahe inguzanyo ntabwo tuzabaha inguzanyo rero bari mu muhanda n'ababashije kuba bakirimo imishinga yabo ya barayiduhaye turimo turayikoraho kugira ngo nibura iki cyumweru kirangire tubahaye inguzanyo ariko abari mu muhanda n'ubundi igishoro gukoresha mu muhanda bari kuba bari kugikoresha n'ubundi aho twabahaye ibibanza icya mbere reka mbanze mbagire inama yo kuva mu muhanda bajye mu isoko hari amatsinda barimo abari mu matsinda akora neza kandi bakaba bari gukora mu bibanza barimo abo ngabo n'ubundi inguzanyo bazayihabwa ariko bari mu muhanda ntabwo tuzabaha inguzanyo kugira ngo bave mu muhanda ahubwo bazava mu muhanda bajye mu isoko nibagera mu isoko bakore tubongerere igishoro ariko ntabwo abantu baza mu muhanda gushaka igishoro urakoze Nje ndi Imana ishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali mu murenge wa Kicukiro Nabashoramari baturutse mu rugo bya Maurice bibumbe mu kitwa GTHM biyemeje gushora imari yabo mu Rwanda mu bijyanye n'ubukerarugendo n'amahoteli bagamije kuzamura ireme ry'uburezi kubiga aya masomo umwe muri aba witwa Raji avuga ko bafashe iya mbere mu gushora imari muri iki gisata nyuma yo gusura atandukanye mu Rwanda bagasanga byoroshye kwakorera ndetse no gufasha bene igihugu kuzamura urwego We were invited by Keta to attend the graduation ceremony in Rwanda which we did on Friday. Nibyo twatumiwe mu itangwa ry'impamyabumenyi zitandukanye tunagira umwanya wo gusura ibijyanye n'ubukerarugendo n'amahoteli hano mu Rwanda bityo dusanga hari icyo twakora cyatuma tuzamura ireme ry'amasomo yo muri iki gisata twasanze kuzana amasomo yihariye mu Rwanda ari byo byadufasha hanyuma abanyeshuri bakayigira hano mu Rwanda hanyuma bagira mu bice byayo bya nyuma tukabajyana iwacu mu rwa bya Maurice bakayasorezayo nyirizina Habimana Alphonse umuyobozi wa Kigali Excellent Tourism and Hospitality Academy Keta agaruka ku nyungu zizava muri ubufatanye avuga ko uretse kuba bizazamura urwego rw'abanyeshuri biga ibijyanye n'aya masomo bizanazamura umubare w'abanyeshuri b'abanyarwanda bajya kwiga hanze kuko magingo ya bafite abanyeshuri 49 abafatanye bikorwa twagiranye ufatanye guhera muri 2018 kandi nohereza abanyeshuri Mr. Jit twagiranye amasezerano nyuma rero tukajya twohereza abanyeshuri gukomeza kwiga ibijyanye na tourism n'amahoteli Mauritius rero nagezeyo nagiye mbasura maze kujya inshuro enye zose kandi nabonye abanyeshuri bacu
bagira amasomo bakakora stage mu mahoteli yaho byabyaye umusaruro ku buryo ubona ubumenyi bwabo bwarazamutse ndetse bagize amahirwe yo gukomeza amashuri yabo no mu bindi bihugu aho ubu ndabara abanyeshuri 49 bamaze kujyayo kandi muri bo hari bamwe bakomereje mu Bwongereza abandi muri Canada n'abandi muri France. Ku ruhande rwa GT ubana na Raji muri GTHM nawe akomeza yunganira Alphonse ku cyatumye we na mugenzi we Raji bahitamo gukorana na company zitanga amasomo y'ubukerarugendo n'amahoteli avuga ko babanje gusura hatandukanye mu Rwanda basanga byakoroha cyane gufatanya nabo kuzamura ireme ry'uburezi kuko urebye uko bihagaze mu Rwanda ari bice bibiramo ugeranyije n'ibindi bihugu bagiye batemberamo. Ubufatanye buje nyuma y'igihe u Rwanda rushyize ingufu mu korohereza abashoramari mpuzamahanga bashora mu nzego zitandukanye bagahabwa umwanya wo gukorera mu Rwanda. Mihigo Saddam, iyi ni BTN TV i Kigali.